nizewe rwose yuko uyu mugabo yafatanywe imbunda yafatanywe magazine ya y'imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 ndetse na grenade imwe urumva nta mbunda ariko gani ntigaragara nyine bavuga ko yayo niyo makuru yamaze kusakara hanze yuko yafatanywe grenade imwe ndetse na magazine ya AK-47 ariko ubugenga bikunda wenda kuko iperereza ryatangira already ntekereza ko dushobora kuri buze kumva mukanye wenda hari n'izindi mbunda bari buze kumusangana mu kwiregura kwe avuga yuko ngo ari imbunda yatunze kera ngo ubwo yabanaga n'abasirikari yakibagirwa kuzisubiza ariko mu byukuri ahangaha reka twe gutsimbarara cyane ngo byose tujye tubyita gukekwa niba uyu murambo w'uyu musaza wari warabyaye umuhungu witwa Oscari bawusanze mu bwihiriro bw'inyubako y'uyu Oscar akaba yatorotse urumva hari igikorwa cyo kumukeka cyangwa se haba ubwinjira cyaha cyangwa ubufatanya cyaha mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko uraza guhita umva yuko asa n'uwihamije kino cyaha cyangwa hari ibintu byinshi byahita bimukurikirana bikamushinja nyuma y'ukumva yuko yirutse yacitse kano kanya atari kubonerwa irengero cyasigaje kuzagira imbere y'Imana mu kwezi kwa karindwi 2024 ariko izi nkozi z'ibinyine zimonera kure baramuhitanye ubuzima bwe barabutwaye ngo kumwica bamwishe nabi babanje kumuhondagura bamaze kumuhondagura bagira aho bamujomba n'icyuma baratoroka barigendera so abamaze gushyirwa mu majwi rero hari uwitwa abana b'ibihazi hari abana twagiye mwagiye narangiye kwishyiramo ngo twagiye twibyara hari abana mwagiye mwibyara ariko birangira babaye imivumo ku miryango yabo nk'uyu nguyu ngiye mbamo rabaye umuvumo aho kuba yabo mugisha ni ahandi tuzumva imvugo za hato naho tuzivuga ngo umwana ni umugisha hari igihe umwana kubera umuvumo kabutindi nk'uyu nguyu yababaye umuvumo mu Rwanda koko iperereza nibigaragaza yuko ari we wabo wamuhitanye ariko bahise bagarukaho ngo mu Rwanda ni ngombwa ko umuntu atunga imbunda ari umusivile inzego z'umutekano zirahari polisi irahari igisirikare kirahari ati kandi izo n'inzego zagaragaje ubudahangarwa bwazo mwaramutse kandi murakomeye mwebwe mwese mukomeje kubana natwe mwebwe mukomeje gukurikira Muhabura TV mwebwe mukomeje kubana natwe muri stories zacu mwisesengura makuru na gahunda zitandukanye zose zibageraho kandi bikabibageraho mbere y'abandi ubwo ni ku bantu bakoze subscribe mbikuye ku mutima ndabashimiye turacyabana muri gahunda zitandukanye by'umwihariko inshuti za session yacu y'imboni mu karere kanizere ko ibihe byanyu bikomeza kumera neza rekanizere ko igitondo cyanyu kimeze neza cyane hanyuma rero tugiye kwinjira mu mboni mu karere yacu iki gitondo tugiye kuganira ku ngingo zigiye zitandukanye tugiye kurebera hamwe ku turaza gutinda cyane ku butaka bw'u Rwanda nituza kuva ku butaka bw'u Rwanda turaza gufata rutemikirire twerekeze Bujumbura turava Bujumbura rero twerekezaga Inteko na Kira hose tugiye kwazenguruka mu iki gitondo tugenda tureba uko bimeze abakoze subscribe mwese reka mbashimire cyane ni umusanzu ukomeye ni imbaraga mukomeza kugenda mu ntiza narababwiye ko twamaze kuzura 145 ni abantu benshi cyane mwicara mukankurikira mu bihe bitandukanye ubwo mushobora kuzira mu bitandukanye ariko mugenda muza ibi byose birakomeza kurushaho kunyubaka rero nawe niba uri mushyashya ukaba ari ubwa mbere ugiye gukurikira ibiganiro byacu cyangwa se ibiganiro ntambutse ahangaha reka nizere ko tugiye kubana muri iki gitondo cyangwa se nizere yuko nawe wahageze ubwo rero gahunda zose zigiye kugenda zimira neza cyane kabisa ku bantu baterakura subscribe ari kurumva yuko mwaracikanwe reka mvuge yuko mwacikanwe cyangwa se mvuge yuko ari igihe cyiza cyo kugira ngo nyine tubane winjire mu mbaga ngari tubane nayo umunsi kuwundi n'ingingo zikoma kumwe tugiye kuganira aho ku butaka bw'u Rwanda buri muntu wese ari kwibaza niba bikunda cyangwa niba bijye bibaho cyangwa niba byashoboka nyuma yuko hari amakuru yagaragaye yuko hari umugabo warabaga mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda wamaze gufatwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha wedu ari Remera yamaze gutabwa muri yombi akurikiranweho ibyaha byo gutunga imbunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko benshi bahise bibaza ngo ese mu Rwanda birashoboka bundi kugira ngo utunge imbunda byasabwa iki ninde utunga imbunda mu Rwanda nyuma y'umupolisi n'umusirikari cyangwa se abashinzwe izindi nzego z'umutekano zitandukanye ubundi umusivili birashoboka mu Rwanda niyo mpamvu bisa nkaho nabonye hari uruhande bisa nkaho byaciye kuba urebye ibyo ku mbuga nkoranyambaga bari kubipostinga uburyo bari guhererekanaho ibitekerezo ati mu Rwanda birakunda se ko umusivili ashobora kwitungira imbunda iwe muri saro cyangwa mu cyumba aryamamwe ati bigenda bite byatumye rero mpita nibaza ninde utunga imbunda ninde wemerewe gutunga imbunda mu Rwanda bigenda bite kugira ngo umuntu atunge imbunda ibi byose tuzaraza kubirebera hamwe uyu Eugene rero wiberaga mu nteko ishinga amategeko uretse ko yaje gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ni nanyuma yuko yari amaze kwegura hano kuba nk'intumwa ya rubanda ibi turaza kubirebera hamwe nanone ku butaka bw'u Rwanda indi nkuru izindutse mbi cyane ni turaza kunyerekera mu ntara y'uburengerazuba ni umusore wagize gutya arakekwa batangiye kumukeka bitewe n'uko yahise acika
papa we umubyara cyangwa umusaza umubyara bagira gutya bajya ku nyubako uyu musore yarafite cyangwa se ni ku rugo rwe basanga uyu musaza bamucagaguyemo ari mu bwiherero ibice bibiri rwose batandukanyije umusaza yashizemo umwuka birumvikana benshi rero mu bahise bakurikirana ibibera hangaha bati ibi ngibi ni amakimbirane afite ahashingiye cyangwa se afite aho ahuriye n'ibijyanye n'umutungo uyu musaza yitabye imana ariko uyu muhungu we bari bamaze iminsi bimeze nk'abatagi imbizi yahise atoroka ya buri wirengero ugura byumva yuko igikorwa cyo kumushakisha cyahise gikurikiraho ibujumbura benshi bari kwibaza ibikorwa bigukora n'imbonerakure imbonerakure ni urugwaruka cyangwa se n'urubyiruko rubarizwa muri CNDD FDD uburyo bari kwica abana kandi ngo bakica bene wabo cyangwa se bakica abo bahuje buri kintu cyose bakibaza TSB n'iki cyaba kibyishye nyuma nanubu rero nta muntu n'uyu n'umwe urasobanukirwa ibikorwa bya leta nkuzi leta y'abarundi uburyo ki ubwicanyi bukomeza gukorwa ikibabaje ntago ubwicanyi murikumva yuko burakorwa no mu Rwanda hari abaturage bamwe na bamwe bagaraga muri ibi byaha by'ubwicanyi ikibabaje rero ngo kuruta ibindi ntabwo ari uko ibyo biri gukorwa bikaba byarangira gutyo gusa ahubwo ni uburyo bikorwa ngo bikamera nk'ibirebirwa n'ishyaka riri ku butegetsi CNDD FDD nta niri na rimwe twari twumva imbonera itangazamakuru rirabihisha se simbizi na nini na rimwe twari twakurura amakuru atubwira yuko imbonerakure yijanditse muri ibi byaha by'ubwicanyi byo kwica abaturage yaba yafashwe igashyikirizwa sentare igakurikiranwa ikaryozwa ibyo byaha yakoze bagira gutya rero bafata umusore waburaga iminsi mike ngo arongore rwose urumva yari umugeni bamucuruza utwo yari afite arudufaranga yagendaga yegeranye yari n'umucuruzi uzwi muri karitsiye yiciwemwo nuko izi imbonerakure zimucuruza utwazo barangije bamutera icyuma nyine baramwica birarangira ubwo bamuvukije uwo mwana w'umukobwa bari bagiye kuzibanira bamuvukije n'igihugu sinzi iyo umuntu yishe undi mu Burundi uko bigenda sinzi itegeko ribihana sinzi kuko inkuru nyinshi twagiye twumva ku bikorwa biri gukorwa n'izi mbonerakure biraza bikarangirira aho ngaho bikaba story nyine cyangwa se bikaba amakuru agomba kurangira utamenya ngo akurikiranwa gute ubwo rero ni Bujumbura turaza kureba bimeze si ibintu bizakomeza gutya bizagira hose bitora inyishyu bibona umurongo runaka bigomba gufata so ibyo byose nibyo turi buze kurebera hamwe nizere ko rero tugiye kubana muri benshi cyane muri iki gitondo cyuma cyanjye cy'ikoranabuhanga rwose gikoza gisida kiramenetse cyane cyane pe murabona ko iramenetse screen hafi ya yose oh my gosh ntabwo byoroshye nyine insida iba mu kazi ntabwo biba byoroshye yikubise hasi itimeneka hafi ya yose rwose birimo biratuma rero ntasasandura ingingo z'ingenzi ari integuye ko tugomba kuganiraho ariko byanga bikunda ubwo nyine amahitamo nsigaranye no gukoresha uburyo bushoboka bwose kugira ngo mbashe kubibagezaho uburyo nabibateguriye reka ngerageze ndebe ariko ntago byoroshye abahanga muzaho nabona screen cyangwa y'uburyo na simbuzi no screen mu mpe namakuru ko byagenda screen ya ino telefone rwose muhite mu amakuru uko byagenda kuko ndabona irangiritse pe kureba amafoto kureba amavideo kureba inkuru ku buryo burambuye ubwabyo ni ikibazo gikomeye soreka niyeranje nyitambike gutya hanyuma rero reka nizere kubwo mwese mwamaze kugira hano reka nizere ko mwamaze gukurura gatebe reka nizere ko tugiye kwibanira muri aya makuru yacu ku buryo burambuye iyi nkuru yanabaye ikimomo uruhande rumwe hari abayifasha nka byenda gusesa ati mu Rwanda umuntu yatunga imbunda akayimara n'ukwezi kumwe biratata tanu uyu Barikana Eugene yabaga mu nteko ishinga amategeko kuva 2013 kuva 2010 kugera 2013 ariko akaba yarakoze mu biro bya ministri w'intebe ariko kuva nanone za 2009 kugeza 2013 akaba yarakoraga mu cyango se yarabaye umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu iyo umukurikiranye neza cyangwa ugerageje kureba ni muntu ki kuva za 2009 oya kuva mu 1999 kugeza 2001 ubona ko yabaye prefecture yabaye umuyobozi wa prefecture ya Kibungo wa 2003 rero kugeza za 2009 ubona ko nyine n'umwe mu bantu bagiye baba mu buyobozi cyangwa se yamaze igihe kinini mu nzego zifata ibyemezo kuko kuva 2000 na aho nabonye ni 2003 kugera 2013 yeah, I think so. Yabaye umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ni umwe mu bari bafite ubunararibonye ariko abantu barimo baribaza ati se gutunga imbunda
mu Rwanda ubundi dusanzwe twumva ko ni skandari ubundi kumva umunyarwanda w'umusivile ariko wafatanywe imbunda ubwabyo ni skandari ariyo mpamvu abantu benshi mwabonye yuko bari kubihererekanya ku mbuga nkoranyambaga njye nkibibona rero urumva iyo ntikiri inkuru ni byarangiye ntabwo ikiri inkuru byahise bituma ahubwo nibaza ngo ninde utunga imbunda mu Rwanda nyuma y'umupolisi n'umusirikari wenda nize nyizego zishinzwe umutekano daso ntabwo dukunda kubabona n'imbunda cyane abanyerondo bore kareka sakire rero nta munyerondo wabona n'imbunda ibyo ntibinashoboka nyine abandi bantu tubona bafite imbunda mu kiganza cyabo ku butaka bw'u Rwanda n'abantu bakora inzego z'umutekano ariko amakompanyi akora akazi ko gucunga umutekano ibigo harimo za isco cisco hakazamwo n'ibindi bigiye bitandukanye nabyo ntago ari byinshi bitunga imbunda ni bike nabyo byemerewe cyangwa se byahawe ubasha bwo gukoresha imbunda mu kazi kabo ka buri munsi ko gucunga umutekano rero niyo mpamvu abantu bageze bati mu Rwanda umuturage utunga imbunda bigenda bite ibyo turi buze kubirebera hamwe kugira ngo utunge imbunda ubundi bica mu zihinzira mu Rwanda gusa uretse uyu honorable Barikana Eugene kwisobanura yavuze yuko we ibi bikoresho by'umutekano cyangwa se kwanza we rekana n'abakure mu rujijo hari amakuru agira ku gitangazamakuru cy'umuseke gihamya yuko anize we rwose yuko uyu mugabo yafatanywe imbunda yafatanywe magazine ya y'imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 ndetse na grenade imwe urumva nta mbunda ariko gani ntigaragara nyine bavuga ko yayo niyo makuru yamaze kusakara hanze yuko yafatanywe grenade imwe ndetse na magazine ya AK-47 ariko ubu byanga bikunda wenda kuko iperereza ryatangira already ntekereza ko dushobora kuri buze kumva mukanya wenda hari n'izindi mbunda bari buze kumusangana mu kwiregura kwe avuga yuko ngo ari imbunda yatunze kera ngo ubwo yabanaga n'abasirikari akibagirwa kuzisubiza ni imbunda yagize gutunga abana n'abasirikari gusa nabyo ntago nta details zisobanuye cyane muri ubu bwisobanure zagaragaye ariko yisobanura avuga yuko ngo arizo yatunze izino ntwaro reka dukoresha intwaro twiye kuvuga imbunda kuko nta imbunda iragaragara izi ntwaro akavuga yuko yazitunze kera ubwo yabanaga n'abasirikari ikibagirwa kuzisubiza ibi rero biraza guhita bituma benshi nabonye mwana atangiye kubyibaza ubundi ngo umusivile atunga imbunda biciye mu zinzira mu Rwanda ubundi hari itegeko ryo muri 2009 ryagaragazaga yuko umuntu ashobora kuba yatunga imbunda mu buryo umwe cyangwa ubundi ku butaka bw'u Rwanda ari umusivili uretse imbunda zitungwa n'abasirikari zigatungwa nine na polisi y'u Rwanda n'izindi nzego zishinzwe gucunga umutekano hakaba hari no ku ruhande uburyo cy'umusivili ashobora kuba yatunga imbunda za 2009 rero hari itegeko ryabigenaga uburyo bishobora kuba byaba ariko 2018 kuko hari byashakaga kuvugururwa iri tegeko ryakuweho nyine urumva hari ingingo zashakaga kongerwamo harimo n'ibyaha byagomba kongerwa mu gitabo cy'amategeko hana iri tegeko risa n'iryataye agaciro kuva icyo gihe 2018 gukomeza kugenda kugira za 2022 umuvugizi nabonye ko hari haho umuvugizi wungirije wa polisi y'u Rwanda 2022 avuga yuko ntawari wagasaba kongera gutunga imbunda kuko nyine itegeko ntabwo ryari riri bityo gihe ryari riri kuvugururwa ibyari bwakongerwemo byari bitarongerwa muri iryo tegeko bivuze iki hagati ya 2018 no kugeza icyo gihe 2022 byari biguye kubura umuntu waba utunze imbunda ndetse hari naho nabonye uwigeze kuba minister w'ubutabera Johnson Businge icyo gihe rwose navugaga yuko gutunga imbunda ku butaka bw'u Rwanda byo binagoye cyane ugende kuri mekanizimu irimo cyangwa se ugende kubisabwa kugira ngo umuntu atunge imbunda yaravugaga ati ni mission impossible birisa nkaho bidashoboka nyine ibi bihita bikubitira ku bijyanye n'amafaranga asabwa kugira ngo umuntu atunge imbunda ayikoreshe hari kuyitunga no kuyigendana ibyasabwaga byose rero byabaga ari ibintu bose nkaho bigoye uretse imbunda zishobora gutungwa n'inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'urwego rwa gisirikari ubwo rero niho abantu bahise bagira bati ni ibintu byaba bitoroshye ni ibintu byaba bidakomeye bitapfa kuruhera buri muntu wese cyangwa se w'umusivile kugira ngo yisange afite imbunda mu kiganza cye abantu rero benshi bazamuye amarangamutima banagize bati ubundi gutunga imbunda uri umusivili mu Rwanda wayimaze iki kinacyo hari abantu bagikomoje ariko gutunga imbunda twanabonye bimwe mu bisabwa kugira ngo umuntu atunge imbunda icya mbere agomba kuba ari inyangamugayo agomba gusobanura icyo agiye kuyikoresha ko atagomba kuzirinda kuyikoresha mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko abantu benshi batunga imbunda uzasanga bakire mu busitani bwabo bari bafite imbunda bari kwiga target bivuze iki imbunda ushobora kuyifasha muri siporo cyo ni kimwe hashobora kwifashishwa imbunda uri umusivili ushobora kwifashisha muri siporo ahandi ubwo ni ukwitoza nyine kurasa n'ibindi nk'ibyo ariko ushobora no kuyifashisha mu rwego rwo kwitabara cyangwa kwirinda ari byo abantu bahise bagarukaho ngo mu Rwanda ni ngombwa ko umuntu atunga imbunda ari umusivili inzego z'umutekano zirahari polisi irahari igisirikare kirahari ati kandi izo ni inzego zagaragaje ubudahangarwa bwazo ni inzego zagaragaje ko ziri muri pozisiyo nziza yo kuba nta kwikanga ku kuba ku ruhande umuntu yakitungira kamasotera cyangwa se imbunda ni no kugira ngo azirinde azicungire umutekano ibyo byose rero ni ibyatumye buri muntu wese azamura amarangamutima agira ati gutunga imbunda mu Rwanda byamara iki cyangwa se byamara iki uwayitunga
bivuga yuko rero mu gihe icyaha cyo kutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko iyo gihamye umuntu abashobora guhabwa igifungo cy'umwaka ariko kitarenze imyaka ibiri kazabo ya miliyoni ariko none itarenze miliyoni zigera kuri ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda wenda reka nse n'ureba hano Depite Birikana rero yabaye umudepite 2013 mbere yuko nyine yegura ibi byo nari nabibabwiye nyine nka bibliography gutunga imbunda mu Rwanda abisaba iki rika kano kana bari kudutindaho kugira ngo noneho nkabumvishe neza turebe ubundi hari abandi bantu baba batunze imbunda mu Rwanda birashoboka se ko nawe ushaka kuzitungira kabucura cyangwa imbunda nini byazakunda rika bino bintu aba byo wenda ninjiramo turebe kugira ngo tuze no gukomeza kuzindi ngingo Muri 2018 y'u Rwanda rwavuguruye itegeko ryerekeye intwaro ryo muri 2009 kuko ryashakaga gusubizamo ibyaha n'ibihano byari byaravanywemo muri 2012 bigashyirwa mu gitabo cy'amategeko ahana ndetse no kubahiriza ibiteganywa n'itegeko onshinga polisi y'igihugu yatangarije igitangazamakuru iki gihe yuko kuva 2018 kugera 2022 mu Rwanda nta musivili wari wagasaba gutunga imbunda ndetse ngo ayibone nta wigeze abisaba ndetse n'uwabe yarabigerageje ntiyayibonye kuko hari amategeko agomba kujyaho kandi atarajyaho amwe rero muri aya mategeko harimo irigena igiciro cy'amafaranga buri yo rumujeje tafaranga batunga imbunda byakunda aya nayakwa ku muntu ushaka gutunga imbunda irigena uburyo umuntu yabona imbunda naho yayikura hari ukubona imbunda hari naho kuyikura irigena amahugurwa iyo kuyikoresha n'umubare w'amasasu atangwa kuwa yemerewe ni ukuvuga ngo wemerewe imbunda yego ni kimwe ariko hari amasasu ntarengwa buriya wayemerewe agomba kuba afite muri magazine ye ikindi ni amahugurwa yo kuyikoresha akazamwo ariko muri 2022 umuvugizi wungirije wa polisi y'u Rwanda nuko nyine nabibabwiye yavuze yuko nta musivili utunze imbunda ariko ubwo burumva barimo barwihishwa mu Rwanda kuko nabari bazifite bari barazihawe hagendewe ku itegeko rya 2009 ariko rero bakaba bari barasabwe kuzisubiza ubwo hari hagiye kuvugururwa iryo tegeko icyo gihe rero yagize ati kera barabikoraga rwose ariko kuko itegeko ryavuyeho barazisubije kugira ngo rero bategereze ibyo itegeko rishya riteganya ubwo rero havugururwaga itegeko uwari ministri w'ubutabera ni Johnson Businge yavuze yuko ibisabwa umuntu kugira ngo abe yabasha gutunga imbunda cyangwa se gucuruza intwaro mu Rwanda ari ibintu byinshi cyane bitoroshye kugira ngo umuntu abyuzuze yagize ati nge ndakeka ko ni hafi ya impossible cyangwa bidashoboka kugira ngo ucuruze kugira ngo umurike aho ushaka gucururiza ni iteka rya perezida rivuga uko bigomba gukorwa ni iteka rya perezida rivuga uko bigomba gukorwa gutunga imbunda kumurika ugomba kuzicururiza yaragiraga ati ibyo birasa nkaho bitoroshye cyane noneho rekanaka nkababwire ibyo ugomba kuba wujuje cyangwa se ibyo umuntu agomba kuba yujuje uruhu kugira ngo n'uruhushya rwo gutunga no kugendana imbunda gutunga imbunda ku buryo ubwo ari bwo bwose uretse izigenewe ingabo z'u Rwanda polisi y'u Rwanda ndetse n'izindi nzego zibyemerewe n'amategeko ibigomba rero uruhushya rwanditswe cyangwa bigomba kuba hari uruhushya rwanditswe rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u Rwanda rero kugendana imbunda uretse izigenewe ingabo z'u Rwanda polisi y'u Rwanda n'izindi nzego zibyemerewe n'amategeko bitangirwa uruhushya rwanditse rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u Rwanda gutunga imbunda cyangwa kuyigendana nababwiye ngo hari igice kimwe cyo kuyitunga ushobora kuyitunga uvuga ati igihe icyo ari cyo cyose ngenzi itabara cyangwa ikoresha ikigomba gukora ariko hakaba n'ikindi cyo kuyigendana tugahura mu mujyi uhetse imbunda rwose utari umusirikare utari umupolisi witemberera mu basivili n'imbunda yawe ibi byose bishobora kuba byashoboka ariko mu gihe byatangiye uruhushya rwanditswe n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u Rwanda so yubarikana Eugene rero impamvu nyamukuru zanatumye nacakirwa kuko no mu bwisobanuro bwe urumva yuko birimo mukuru rero uruhushya atararufite ikindi akisobanura uvuga yuko ari imbunda yatunze kera ngo ubwo yabanaga n'abasirikari hanyuma rero
bikaza kuba ngombwa yuko yibagirwa kuba yatanga izo mbunda. Umuntu wese rero utunze imbunda yo kwitabara akayirashisha agomba guhita abimenyesha mu nyandiko iri mu nyandiko ibiro bya polisi y'u Rwanda bimwegereye kopi yayo ikagezwe cyangwa se ikagenerwa ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda. Utunze imbunda yo guhiga cyangwa se ya siporo, nkuko nabikubwiye haruguru, watunga imbunda yo guhiga cyangwa siporo, rero atanga raporo y'imikoreshereze yayo ku buyobozi buvugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo mu gihe cy'amezi atandatu. Oye, ukajya uho rujya kwidekarara ko ufite imbunda yo guhiga cyangwa gukora siporo. Rero umuntu wese wandikira cyangwa se uta intwaro aba akoze icyaha utunga n'utunga ndabona cyo yashaka kuvuga utunga intwaro abakoze icyaha iyo abihamijwe rero n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi ya mezi atatu ariko kitageze ku mezi atandatu ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 cyangwa se kimwe muri ibi bihano. Umuntu wese utiza, ukoresha, ugwatiriza cyangwa se utanga intwaro aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko rero ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ariko atarenze miliyoni ebyiri. Nanone rero umuntu wese ukora kimwe mu bikorwa bikurikira: gukora cyangwa se gutunga intwaro zitemewe, kwinjiza cyangwa se kubika intwaro zitemewe, gucuruza cyangwa se gukwirakwiza intwaro zitemewe, gukoresha intwaro zitemewe, aba akoze icyaha iyo abihamijwe rero n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda ari munsi ya miliyoni 7 ariko atarenze miliyoni 10. Iyo rero ibikorwa bivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo bikozwe n'umuntu wari ufite uburenganzira bwo gukora cyangwa se gutunga intwaro ahabwa igihano cy'inyongera rwose cyo kumwa cyo cyo kubwamburwa. Hano uhita wumvamo nk'abasirikari n'abapolisi. Rero ibihano bivugwa mu gika cya kabiri cy'ingingo ni nabyo bihabwa umuntu wese ufasha cyangwa se worohereza undi gukora ibikorwa bivugwa muri iyi ngingo. Ngayo nguko. So ngayo nguko rero benshi bakomezaga kwibaza rero bateso ninde watunga imbunda, gutunga imbunda se bisaba iki, byagenda bite ngo umuntu atunge imbunda, n'ibindi nk'ibyo ariko se nizereye ko mudashaka gutunga imbunda bayita we. Kereka wenda bifuza kuzikoresha muri ubuno buryo bwo buhigi ubundi se ubwo wabuhigi iki mu Rwanda ra? Uhigi nabyo nabonye ubusinzi, nabusinzi niba hari itegeko nabyo ntibikemewe kuba wajya muri pariki ukica inyamaswa, kuba wajya mu ishyamba rya mu Kigali n'ahandi hatandukanye ukica inyamaswa, inyamaswa ziri mu bidukikije. Ntekereza ko nabyo hari amabwiriza bigena yo kubirinda no kubicunga. Impamvu yo gutunga imbunda rero ntabwo ifatitse cyane mu Rwanda. Wenda nkanga twabonye siporo birashoboka yuko ushobora kugira utureka nitungire imbunda. Ubwo njye nyifashisha muri ibyo bikorwa bya siporo ngira ngo ngayo nguko. Ubwo rero benshi bari bazamuye amarangamutima bagira bati ubundi ntabwo bikwiriye yuko mu Rwanda twakumva umuntu afite intwaro. Mu Rwanda afite intwaro, afite inkoho. Benshi basa n'abavugaga yuko rwose byaba atari ibintu byiza cyane, ariko ubwo byabaye nyine cyangwa se byarangiye nyine bibaye, wayifatanywe yayifatanywe, igisigaye ni ukureba ngo bizarangira gute. Kuko iperereza ryatangiye ntiturahita tuvuga ngo ni umunyabyaha mu buryo umwe cyangwa ubundi, buriya tujye twirinde kuza ngo dushinje umuntu twe ntabwo turi abashinjacyaha cyangwa abagenzacyaha ku muntu nk'uyu ubafatiwe mu ukurikiranweho icyaha runaka cyangwa se ukekwaho icyaha runaka. Biba byiza iyo umuntu aje avuga ngo runaka yakoze iki cyaha, nyuma y'uko inzego z'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha ubwabyo bapublishinze ngo runaka hamwe n'icyaha kimeze gutya na gutyo. Ubwo rero yafashwe n'ubuyobozi bw'igihugu rw'ubugenzacyaha arakekwaho gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ibi ngibi byose ukuri kwabyo tuzabimenya nyuma nyine, kuko yireguye bashobora no kuzasanga ubwiregure bwe n'ukuri bwemewe n'amategeko, nta kintu na gito bitwaye. So hanyuma rero n'ubundi tugira ngo tuvire rimwe ku butaka bw'u Rwanda, hari amakuru hano nabonye, ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'incamugongo mu by'ukuri. Umusore wagize gutya
nawe arakekwa ariko mu byukuri ahangaha reka twe gutsimbarara cyane ngo byose tujye tubyita gukekwa niba uyu murambo w'uyu musaza wari warabyaye umuhungu witwa Oscari bawusanze mu bwihiriro bw'inyubako y'uyu Oscari Oscar akaba yatorotse urumva hari igikorwa cyo kumukeka cyangwa se akahaba ubwinjira cyaha cyangwa ubufatanya cyaha mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko uraza guhita umva yuko asa n'uwihamije kino cyaha cyangwa hari ibintu byinshi byahita bimukurikirana bikamushinja nyuma y'ukumva yuko yirutse yakitse kano kanya atari kubonerwa irengero cyangwa se ushatse kwibaza ngo ari hehe utapfa kubabona nyine nyamasheke umusaza yasanzwe mu bwihiriro yishwe ubu ntabwo ari ubwihiriro busanzwe n'ubwihiriro bw'umwana we ni inkuru nabonye mu byukuri abantu benshi bazamaye amaranga mutima bagiye ariko mu Rwanda turacyafite abagome natwe mutajya mwumva tuvuga hirya no hino ariko mu Rwanda harimo abagome ikirenga umuntu ashima no kwenda dufite inzego twezi bikurikirana dufite inzego z'ubutabire zibicungira hafi polisi iribo batarangaye abantu bakora ibikorwa nk'ibibo bacungira hafi bagahita babakorera icyo bagomba kubakorera nicyo wende umuntu cyahumuriza umuntu n'icyo umuntu yakishimira ariko mu Rwanda dufite mwo abagizi banabi sometimes Musaza uyu ni umusaza wari mu kigero cy'imyaka 67 y'amavuko yitwa Munyeshyaka Gratiye uyu ni uwo rero mu mudugudu wa Museke ahangana ni mu kagari ka Kiyoga ni mu murenge wa Kanjongo mu karere ka Nyamasheke wari umaze rero iminsi ibiri aburiwe irengero yasanzwe mu bwihiriro bw'umuhungu we yamaze gupfa acyagaguwemo ibice by'umubiri Jesus Christ ibintu biteye ubwoba kabisa uyu musaza rero yasanzwe mu bwihiriro bwo witwa Barinda Oscari rero bigakekwa yuko yaba yabigizemo uruhare kuko yahise aburirwa irengero yahise atorongera nyine kakanya turi kuvugana rero amakuru atangazwa n'abaturanyi babo avuga yuko uyu musaza yavuye iwe kuwa gatatu tariki ya 12 Gicurasi 2023 mu byukuri rero urahita wumva yuko uri kumva yuko uyu mubyeyi ubyara uyu Oscari biravugwa yuko yari yaragiye mu kuri kare agasozaho umuhungu watuye n'ubundi agiye kureba amatungo ye ari mw'inka basanzwe yororere hariya mu ruguru hafite yari ariko bakavuga yuko hari hamaze iminsi n'uburi hari amakimbirane ari hagati y'uno mupapa cyangwa se hagati y'uno musaza n'uno mwana yibarutse ngo na amakimbirane yarashingiye ku mitungo kuko yajyaga mubuza ibijyanye no kugurisha imitungo irimo n'inzu ubwo uko kumubuza rero biri mu byatumaga umusore atabiyumva neza cyane hari abana b'ibihazi hari abana twagiye mwagiye narangiye kwishyiramo ngo twagiye twibyara hari abana mwagiye mwibyara ariko birangira babaye imivumo ku miryango yabo nk'uyu nguyu ngiyemo murabaye umuvumo aho kuba yabo mugisha niyo handi tuzumva imvugo za hato na hato zivuga ngo umwana ni umugisha hari igihe umwana kubera umuvumo kabutindi nk'uyu nguyu yababaye umuvumo mu Rwanda koko iperereza n'ibigaragaza yuko ari we wabo wamuhitanye ariko urumva mu byukuri nubwo inzego zivuga ko zatangiye iperereza ariko niba yahise atoroka nibi bice by'umubiri w'uno musaza byasanzwe mu murambo we icyo ni ikimenyetso umuntu yavuga yuko ari simusiga yuko uyu musore hari abahuriye n'urupfu rw'uyu musaza wari waramwibarutse ibi birababaje ku butaka bw'u Rwanda inzego z'u Rwanda z'umutekano ubwo zo ntekereza ko n'ubundi zirakomeza kugenda zibishyira ku murongo ntekereza ko bimwe mu bituma abantu b'imitima mibi rimwe na rimwe banabura uko bashyira mu bikorwa cyangwa se babura uko bakora bino bikorwa bitindi baba bapanze kuba bakora bigenda binaburizwamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo rwose reka twihanganisha umuryango w'uno musaza nyakwigendera kandi ubwo nta kundi nyine bibaho ngo ibyaramweru na muhima dufite abantu benshi mu Rwanda bayobotse gahunda y'ubumwe bw'abanyarwanda kwiberaho neza ariko urumva iyo byagezeho umwana ari we ushobora kwica umubyeyi wamubyaye iyo ni skandali umuntu atabona nuko asobanura ya cyakora dice amajwi muri tire noneho uburyo ino telefone yanjye yangiritsemo rwose noneho birakabije no kuvuga ngo uko iminota iri kugenda niko urumuri ruri kugenda rushiramo ni murebe dore rushizemo abatekinisiye mu ndangire mwo kabyaramwe ibi bintu ndabikuriramo hehe se ngiye gukora iki nange nisanganya mpuye naryo muri iki gitondo pe ahubwo se ndabigenza gutebaho so ngayo nguko nshuti bavandimwe nyine nta kundi twabigenza reka tukomereze i Burundi gato reka twerekeze i Burundi i Bujumbura gato gitega turi buko bimeze abantu bari kwibaza ubwicanyi buri gukorwa n'urubyiruko ruri muri CNDD-FDD rwitwa imbonera kure bakibaza iherezo ry'iyo ndayishimiye n'ubutegetsi bwe uko bizagenda kuko bimaze igihe kinini kuva za 2015 aba bajene ngo bagiye bakora ubwicanyi bwa hato na hato bagakora ubwicanyi nawo basubiza inyuma bagakora ubwicanyi nawo bakoma mu nkokora bagakora ubwicanyi nta muntu n'uyu n'umwe bereka yuko ibyo bari gukora biri irregular ari irregular activities cyangwa se bari gukora ibintu bitemewe nyine so
ni nyuma yuko rero bagize gutya umuntu wari incuti uwitwa nabonye ari kwizina nini rirundi nibwo kwakirize ni uwitwa Epipode yamuremye rero uyu nguyu yari incuti y'akadosoka y'umuyobozi yubigize kuyobora seneri akiyobora nyine umugambwe seneri nyine uburiri uyu ni agato agatorwasa uraza kumva ko uno mujene ntago yari yoroshye kuko yari umwe mu bacuruzi bakomeye babarizwa muri aka gace no mujene rwose wari ufite ubukwe muri ino minsi yavuba cyane rero uyu muhisi cyangwa se uyu witabye imana yishwe ni bunyamaswa ngo yishwe nabi cyane n'imbonera kure yari yiriwe rero muri komine kuri uriya munsi nyine yari yagiye ngo gusezerana n'uwo bari bagiye kuzorushingana cyangwa se kuzabana ni inkuru iteguye mu buryo bw'ikirundi cyangwa isoko ndi kwifashanya mu kirundi imbere y'amategeko rero cyangwa se icyo twita eta civile rero akaba yari asigaje kuzagira imbere y'Imana mu kwezi kwa karindwi 2024 ariko izi nkozi z'ibinyine z'imbonera kure baramuhitanye ubuzima bwe barabutwaye ngo kumwica bamwishe nabi babanje kumuhondagura bamaze kumuhondagura bagira aho bamujomba n'icyuma baratoroka barigendera so abamaze gushyirwa mu majwi rero hari uwitwa ndayikeza Philibert akazi uwitwa Minani Onias akazi uwitwa Nizigimana Izikiri ndetse na Claude ndayabona Leonard na Mambere Mamberes ndabona ariyo mazina yabo so rero aba bantu kugira ngo urumva yari umucuruzi ukomeye cyane yari umucuruzi muri makeya ukomeye sibyo hanyuma iri yicwa ry'uyu mujene benshi bayihuza no kuba bashakaga kugira gute nibi bikorwa bisanzwe by'abanyamaswa bikorwa n'uru rubyiruko rwo mumbonera kure ariko ikintu kinini kirimo niba ngo yari umucuruzi wa kabiri ukomeye mu gakaritsiye muri ikomine yaratuyemo ariko ikintu gikomeye kirimo nuko abamwishe bamutwaye n'utwera afite twose bivuze iki ibi bikorwa bya kinyamaswa bikorwa n'ubwicanyi hari abavuga ngo yaba bicaga abantu yaba bamburaga abantu ntibabice none barabambura bamara kubambura ngo mu rwego rwo kurizirinda yuko babatanga babarega bakanabice bakigendera muribuka umujene uherutse kwicirwa wari ugiye kwinjira ku butaka bw'u Rwanda bakamwica bakamujugunya mu kanyaru bikarangira yaragiye kuza guhahira ku isoko ryo mu Rwanda imbonera kure nazo zaramwishe kugeza amagingo ya ntaho ndabonetse surusi tubwire yuko abantu bamwishe bigeze bafatwa ngo bashyikirizwe sentare reka nta byigeze bibaho ibi bikorwa bikomeza gukorwa gukorerwa i Burundi rero bigakorwa n'abarundi leta mpuzi y'abarundi irabizi irabibonerana birebera irabishyigikira ari abantu bari kugira bati ndayishimiye rega ibi bintu bikomeza no kuba ku butaka bwawe ni umuvumo sometimes hari inzira mu wikururiramo mwebwe ubwanyu hari inzira namwe ubwanyu mu kinguru n'umuvumo ukabinjirira mu gihugu cyanyu ati ngiyi impamvu nyamukuru agahinda amarira arakomeza gukatakata kuri ubu butaka bwanyu bw'iki gihugu cy'u Burundi nibakora ibyaha nkuko turi kumva no mu Rwanda hirya no hino abandi bakora ibyaha ariko inzego z'ubutabire zikora ibyo zigomba gukora babafate babahani umuco wo kudahana ni utuma nyine ubwiganze bw'ibi byaha bya buri munsi ari ubwo buri gitondo turi bwumve batoraguye murambo Bujumbura buri gitondo mu gitega twumve batoraguye mu gitondo cy'ibitoke twumve bahatoraguye murambo n'ibindi nk'ibyo ntayo magrenade ari gukomeza guterwa nyine akomeza aterwa ibyato nato so ibi bivuze iki umuco wo kudahana ni kabutindi rusko yo yashyizwe imbere rusko yo hawe intebe nyine igaharurirwa nyine ibyo biba bibi cyane kurushaho cyangwa se biba ibindi ibyo ni ibyo abaturage bari kubiza kugenda bagaruka aho soreka twisokere rero ku butaka hano iwacu ku butaka bwa Afurika twerekeze Conakry kuva ku munsi w'ejo ndetse nabanzirize ejo imihanda yose amafoto yaratatseho na ya President Paul Kagame umukuru w'igihugu cy'u Rwanda uri mu ruzinduko rw'akazi muri Guinea Conakry kwa Perezida Dumbuya uri kutegeka cyangwa se uri kuyobora inzibacyuho n'uruzinduko rw'akazi rugamije gushimangira umubano rusanzwe uri hagati y'ibihugu byombi n'u Rwanda na Guinea Conakry n'uruzinduko kandi n'umubano usa n'uwatangiye cyangwa se kibatsi cy'umubano mwiza cyane cyatangiye hagati y'itariki ya 17 n'iya 18 umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ubwo yari ari muri iki gihugu cya Guinea Conakry yavuyeyo hari byinshi bitandukanye hari amasezerano atandukanye asinywe harimo n'ubufatanye mu nzego zitandukanye ndetse n'ibyikorera bimana cyane n'ibyikoranabuhanga murabizi yuko Perezida Paul Kagame ni umwe mu Perezida b'Afurika bashyize imbere cyane ibijyanye n'ikoranabuhanga cyangwa se guteza imbere ikoranabuhanga mu Rwanda hano murabizi mugendeye kuri infrastructure gica zifite uzuriye na technology interneti hari horaho itanahe buriya ntabwo dufite interneti nzi mwa abantu mwe mutajye mubona ama 4G mubona ama 3G everywhere mubona ama smartphone afite aho ahantu hose ubona interneti ishoboka u Rwanda ruri mu bihugu ushobora gusanga bitarenze ibihugu bitatu rugiye kure n'urwarenga mu bihugu bitanu biri kuri ubu butaka bwa Afurika bifite ikoranabuhanga ryihuse cyane
ubwo ni mvuga ikoranabuhanga fasi wavura wumve murandasi. Perezida w'u Rwanda rero yakoze ibishoboka byose kugira ngo bigende neza, nabo bafatanyije kuyobora iki gihugu. Ni ibintu umuntu atabura gushimira cyane, kuko dufite interineti kandi ubuzima bw'abajene benshi hano muri iki gihugu cy'u Rwanda bubayeho kubwa interineti. Twese ibyo dukora byose bishamikiye binashingiye kuri murandasi interineti. So ndizera rero ari ibintu umuntu atabura no gushimira Leta y'u Rwanda. So rero Brooklyn hano muri Guinea Conakry na ninge mvuze Burkina Faso ni bihugu bijye guhuza amateka. Hano muri Guinea Conakry wiuke tu apari ya y'urwo ruzinduko Perezida Kagame yagiriyo ku ya 17 na 18 muri Mata ni 2023, ariko ibi byahise bifungura umubano rwose ntajegajezwa, kuko muri Mata ngira ngo ni muri Mutarama 2024 mwabonye ko Dumbuya nabo yakandagiye ku butaka bw'u Rwanda. Dumbuya afite ahantu ahuriye cyane n'igihugu cy'u Bufaransa, yabaye umusirikari w'Abafaransa mu mutwe udasanzwe, yagiye muri misozi itandukanye ku butaka bw'u Bufaransa. Ni umwe mu basirikari bakomeye cyane bigeze babaho mu mateka y'igihugu cy'u Bufaransa. Hari abantu ku mbuga nkoranyambaga nabonye batangiye ubwo ni babanzi b'u Rwanda, ariko ni babandi bajiginywa, ni babandi bababazwa n'ukuntu ibikorwa biri gukorwa n'u Rwanda bitakorwa n'undi muntu uwo ari wese. Uziko nabonye batangiye gukora inyandiko zivuga ngo Perezida Paul Kagame arashaka kwambura igihugu cy'u Bufaransa aho bari bafite ibiganza n'ububasha. Ariko ni murebe gufata igihugu cy'u Burayi nka kiriya cyabaye pipi cyakoronije ibihugu bitandukanye bya Afurika, ugatangira kuvuga yuko u Rwanda rwagiye kugitambamira. Hari inyandiko rwose ku mbuga nkoranyambaga nabonye batangiye gukora n'amajwi aranguruye ati u Rwanda ati umunyagitugu Paul Kagame ati yatangiye kugenda afata u Bufaransa abwambura bimwe mu bice bwari bufite muri Afurika. Iri ni n'ubundi ibi byose biracyagaragaza ariko n'ubundi ubudahangarwa bw'u Rwanda, ubudahangarwa bwa Perezida Paul Kagame n'ubundi iyo mubibona mu mboni yanyu yuko afite n'ubwo bubasha wenda bwo kuba hari ibice Bufaransa bwari bufite yabukura mu maboko mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nk'uko mwe muri kubyifuza no kubivuga. Ariko kubivuga gutyo ni mu rwego rwo kuremereza ikintu. Ibyo babivugaga bagende ku ruzinduko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda agiriye Senegal, bakabihu Senegal ni pays colonisé par France ndetse hakaza n'iyi Guinea Conakry byose menya ari abakoroni b'Abafaransa. I think so. Niyo rero abantu bahise bazamura amashaga agangu, urabona ngo ubwo u Rwanda nyine rurakomeza azirongaza rukomeza gutsinda, niko abatarushaka uravugiri buriya naje gusanga na Yesu mu bihe bye yakoraga ibitangaza akazura bapfuye agakiza uburwayi butakiraga, ariko yahoranaga abantu bamurwanya pe. Niyo mpamvu nta gitangaza ryo kubona abarwanya Kagame, niyo mpamvu nta gitangaza kubona abarwanya u Rwanda azirungaza rukomeza rugashininga, niko hari abo byica mu maso. Izo nyandiko rwose nazibonye ku mbuga nkoranyambaga numva nshesha urumeza ndavuga atari kuko ni iki umuntu yakora ngo neze rubanda ntacyo. Ugira abakwanga n'abakukunda, ariko abakwanga ntibazigire baba obstacles yatuma udakora ibyo ugomba gukora. Ibi rero bakagashiha cyangwa se irishya rijya rizamutse nyuma y'uko babonye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda arinjira muri Senegal. Ni igihugu gikomeye muri Afurika, arubashywe. Mwabona uburyo yari ari kumwe na Dio Myfi umujene wari wicaye iruhande rw'ubona yuko ari kuba inspired by His Excellency Paul Kagame amutega amatwi. Ibi byose bibabaza, bishengura abanyaburayi, bishengura abantu mu burengerazuba. Akiva Dakar rero ahise yerekeza i Conakry. Ibi bintu ntibibaho. Uburyo no musaza ahantu hose atambuka bamuramburira itapi bamukomera amashyi ku byapa ku mihanda Guinea Conakry, muze kumaraza kubona amafoto hose, amafoto menshi yagaragaragaragaho n'aya Perezida Paul Kagame, bamuha ikaze, bamwishimiye, bakwereka yuko bari bamwiteguye, bakwereka yuko bari banyotewe no kubona umukuru w'igihugu cy'u Rwanda abasura, ajya kubaha ku bunararibonye bw'u Rwanda bumeze, ajya kubaha wabonaga ko banyotewe nyine no kuba bamubona hari. So 2024 rero muri Mutarama ubwo Dumbuya yari ari ku butaka bw'u Rwanda n'umufasha we, umugore ukomoka ku butaka bw'u Bufaransa, umufasha we n'umufaransa kazi, ubwo bari ku butaka bw'u Rwanda rero by the way banasize bafunguye ambasade ya Guinea igomba kuba hano ku butaka bw'u Rwanda. Yahise izifungura, ni ukuvuga ngo Guinea Conakry ifite ambasaderi cyangwa se ifite ambasade hano ku butaka bw'u Rwanda, ndetse bafite n'igiti aho igomba gukorera nyine hano ku butaka bw'u Rwanda. Ni umubano rero hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'iki gihugu cya Guinea Conakry, ni umubano ushingiye ku ngeri nyinshi zitandukanye, harimo amasezerano y'imikoranire mu bikorwa bitandukanye, ariko by'umwihariko nababwiye ngo ikoranabuhanga buriya ni ikintu gihagarariye ibindi muri iyi mibereho y'ibihugu byacu bya Afurika. So ibi rero ni ibikomeza kugaragaza yuko n'ubundi cyagaragaza insinzi muri buri nguni mu buryo umwe cyangwa ubundi. Mu by'ukuri ni igihugu gisa n'icyahamaze guharura inzira ku buryo bwagutse abanyarwanda muri rusange, kuko aka kanya kuba waba uri umunyarwanda ukajya kugira ibyo ukorera muri Guinea Conakry ni ibintu byakoroha cyane, ni ibintu byahita byifungura kuko inzira irapavinze cyangwa se inzira yaraharuwe. Uva muri Guinea Conakry ukeneye kuza ku butaka bw'u Rwanda kugira ibyo ukora, nabwo inzira iraharuye. Ni nako bimeze hagati y'u Rwanda na Senegal.
nako bimeze hagati y'u Rwanda na Senego naho inzira irapavinze iraharuye mwabonaga yuko ari abanyarwanda benshi cyane bari Dakari batuye hari ya Dakari bakora ubucuruzi hakaba nabigayo sinzi niba mutabonye videos irimo abajene benshi bari bambaye visite Rwanda ntago bari yarabakira rugendo nta nubwo ari abantu bari bagiye guherekeza no kipe ya Pere basketball club nta batuye yo abandi bigayo ndetse ya nuko bimeze igihugu cya Senego kimwe mu bugu bikomeye ku butaka bwa Afrika n'igihugu cy'u Rwanda urumva ko byagubikiranyije gutyo umubano wabyo nyine kubitandukanya byagorana numva nuherekera kuko hari amasezerano y'ubufatanye mu by'umuco no guteza imbere umuco muri 75 urumva ni kuva kera ku bwa president Makisari mwabonaga uburyo ki Makisari wagiye zo mu Rwanda mu bihe bitandukanye president Kagame wagiye ugiye muri Senegal mu bihe bitandukanye ibyo byose ni ibikwereka icyo twakita umubano uri hagati y'ibi bihugu byombi abanyarwanda abanyarwanda kazaho muri mwikomera amashyiri ladies and gentlemen so kandi mukomeze nyine mu ubu budasa bw'abanyarwanda bukomeze nyine busagambe buve ku rwego bujya akurundi hagati aho ngaho rero ya niyo makuru nifuje yuko tuganiraho muri iki gitondo cyacu mumboni mukayo rero nigeze nifuje yuko tuganiraho mbumva yuko ntago twigeze tujya muri Kongo naka na gato mbararekire yuko mukanya ngiye kuza mbatazanurira mbasobanuriraho ku rugamba bigeze na byinshi biri kubera ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ibi byose ni kuri Muhabura TV as usual icyo musabwa no gukora subscribe kugira ngo mwinjire muri imbaga ngari y'ibihumbi 45 n'abantu benshi by the way ntago bajye muri BK Arena ntekereza ko hari icyo akora stade amahoro nibwo ribuze kugira ububasha bwo kuba yajya yakira abantu bangana gutyo kuri inshuro ntago nibuka umubare neza ariko basinzi niba bajya muri Pele stade ni abantu benshi cyane ndabashimira kuba mwaragize uruhare kwinjira muri imbaga yahisemo kugibana nanjye mu ntere inkunga ingabo mu bitugu mu buryo butandukanye mbabwire ngo blessings over blessing muze guhamuronke kuri mwebwe mwamaze kwerekeza mu mirimo yanyu hari abakiri kuri bus station bategereje imodoka ibikorwa byanyu bize kugenda neza Imana ibyinjiremo